intwari iyo bavuze intwari ni kwa gukunda igihugu no kucitangira kuko tubibona hari abakimeneye amaraso ari ukucitangira ibyo nibyo tuvuga ubutwari intwari ni umuntu ushobora kwitangira abandi ashobora gutakaza ubuzima bwe kubera kwitangira abandi cyangwa agahagarara abandi mu gikorwa runaka abandi batinya akavuga ati reka ngihagararemo ndebe ko nkishobora kandi akagishobora ni ubutwari nabwo urubyiruko twarukundisha gukunda igihugu kugira ngo batazasubira mu byabaye mbere bagasubiza igihugu cyacu inyuma ahubwo nabo bakagira uruhare bagiraho rwo kuruteza imbere abagore hari ibyo bakoze donc baragaragaje ubutwari kuko turebe mu mateka hari abagore bafashije igihugu cyacu mu kwiyubaka ndetse turebe no kuri ubu ngubu abadamu bari ku isonga mu bantu bari gukora cyane kugira ngo igihugu cyacu kigere kure kandi nkifata ko ibyo ari ubutwari bwa mbere iyo umuntu akora agaharanira ko igihugu cye kigera ahandi hantu runaka nubwo butwari bwa mbere munsi nk'uyu nguyu nzirikana cyane abantu bitanze kugira ngo dushobore kugera aho tugeze ubu ngubu nkumva natwe twese twashinga ikirenge mu cyabo natwe urugamba rw'amasasu rwararangiye ariko ubu ngubu tuzakora cyane kugira ngo dusigasire ibyo bagezeho abitangiye igihugu tuzakomeza n'abana bacu nabo tuzabigisha nabo baharanire kuba intwari